Nimunyemere aka kanya tugaruke ku buryo bwo gufata neza umusatsi wawe. Nitwa Theoneste Munyembabazi, ikaze kuri mwese. Niba wifuza kugira umusatsi mwiza kandi usa neza, ni ngombwa guhora uwuringaniza, bityo ukirinda ko wahora ujagaraye. Ibi kandi bigomba kugendana no guhora usokoza uko bwije n'uko bukeye. Ni ngombwa kandi kugendera kure ubushyuhe bushobora gutwika umusatsi wawe. Irinde kandi gukoresha amavuta akomoka mu nganda, ahubwo gerageza usige mu musatsi wawe amavuta akozwe cyane cyane mu bimera. Ibi bizafasha umusatsi wawe gusa neza ndetse urambuke ndetse ubunoroshye. Reka nsoze mbashimira ku kuba mwabanye nanjye, mbifuriza umunsi muhire. Nitwa Theoneste Munyembabazi, reka mbabwire nti obrigado.